ako no ndu miwepe eh cyabyi horere byihorere wa muhungu we eh ntago yabyoroshe none se eh ushaka inka ryama nkazo uravugisha kuri eh eh ushaka inka sha ryama nkazo byihorere byihorere umugi sha umugi rawo utaye pe uyu mugi narawuretse rwose ugeze mu rushyana ni mutwari byanye ni mutwari byanye yewe abadata we ugeze ubugeze mu rushyana pe urushyana sha rwaranzunze wa muhungu we byihorere eh urushyana ushaka inka se sha kwa amera agira nkazo ubuse ukuntu mbona unaga amase amase ngiye duwe kigali eh wowe eh ego data shaho ngo abantu b'ikigali ngo ntabwo mwakoramo ese nabonye abandi ntabwo mu kibyibuka eh sawa sawa ese zababwira ntacyo niko ye ngiye nabonye.